Yesu nashimwe bene data dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Ndagira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana riganisha ku kugira umwuka wera muri twe, kuko twabibonye twasanze ko umwuka wera, kuko twabisomye, ari impumeko y'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo ufite umwuka wera, uwuhumeka umwuka w'Imana, ugira ubwenge nk'ubw'Imana, ukagira n'ububasha nk'ubw'Imana. Kuko ukabireba Daniyeli igihe yajyanwaga mu ntare, baravuze ngo mbere y'uko ajyanwamo ngo umwuka w'Imana zera zabaga muri we. Ntabwo wasobanura ukuntu umuntu ashobora kujya mu mwobo w'intare akagaruka, cyangwa se ukamuta mu muriro ntashye. Ibyo byerekana ko umwuka w'Imana ari nawo uhindura ibintu akaba ishusho. Ubumana bujya muri twe buciye mu mwuka w'Imana, Imana yashyize mu bantu banyu, nk'uko twabisomye muri Yobu ko guhumeka kw'ishobora byose niko gutanga no kujijuka. Uyu mwanya rero nagira ngo turebere hamwe nanone umwuka w'Imana atera abantu, niyo nyigisho y'uyu munsi, n'abantu babikugirira neza. Umwuka w'Imana umwuka w'Imana agenda agafata n'umuntu mubi akakugirira neza. Niyo gituma rero umwuka w'Imana ari ngombwa, ni uko nta mutima atabasha. Umutima wose, imitima y'abami n'iy'abatetsi n'iy'abakomeye, Imana kubw'umwuka wayo itera umuntu kukugirira nabi akakugirira neza. Iyo usomye muri Yesaya ugasoma 45:4, urabihasoma ku mwuka w'Imana atera abantu kutugirira neza, atari ukubera ko wenda hari ikindi cyabaye. Uzabisoma Yesaya 45:4, amagambo uzayasoma. Ariko tutarayasoma, nanakwibutsa iby'umwami witwa Kuro. Kuro ni amakuru cyane na uzi Kuro yari umwami w'Ubuperesi, yari umupagani utarageze kumenya n'Imana. Ariko Bibiliya iragenda ikerekana ukuntu ngo Imana yamwimikishije amavuta, ikavuga ngo umwuka w'Imana ari kuri Kuro, ngo yaranamwimikishije amavuta. Iyo bavuze kwimikisha amavuta, bivuze yuko ayo mavuta ni umwuka w'abavuze, ni umwuka wera w'abavuze. Ibyo bita kumwimikisha amavuta bivuze ngo ni umwuka wagiye muri Kuro, umwuka w'Imana utuma agirira Abisiraheli neza, atari uko Kuro ari mwiza, ahubwo ari umwuka w'Imana wamuteye kubagirira neza. Bivuze rero ko Imana ikoresha uwo mwuka itegeka imitima y'abami kugira ngo bagirire neza abandi. Reka dusome muri Yesaya 45:4, twumve icyo hatubwira. Ariko icyo turi buvuge muri ibi byose ni uko Imana ikoresha uyu mwuka ihindura imitima y'abami. Reka dusome twumve icyo Bibiliya itubwira aho ngaho. Reka nsome Yesaya 45:4. Aranditse ngo kubw'umugaragu wanjye Yakobo Isiraheli natoranyije, nkaguhamagara mu izina ryanjye, nguhimbye izina nubwo utigeze kumenya. Aha, iyo usomye 45:1 ngo ibya Kuro n'ibya Abisiraheli uko bazagaruka, umva ukuntu Imana yamubwiye. Yaramubwiye ngo nzakujya imbere. Kamaze asome ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro uwo yimikishije amavuta. Aya mavuta mwibuke ko ari umwuka wera, ati niwe fashe ukuboko kw'iburyo, nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi azakenyeruza abami kugira ngo mukingire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Nzakujya imbere ataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'ibyuma n'iz'imiringa, n'ibihindizo by'ibyuma zabicamo kabiri,
nzaga ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye kugira ngo umenye yuko Uwiteka ari we uguhamagara mu izina rye mu izina ryawe ari njyewe Imana ya Israheli kuko umugaragu wanjye Yakobo Israheli natoranije nguhamagaye mu izina ryawe uhimbye izina nubwo utigeze kumenya urumva ko Imana yerekanye ko nubwo atigeze kumenya uwo ni kuru ntiyigeze kumenya ntagukorera mu Israheli ni umunyamahanga w'umuperesi ariko iyo bavuze ngo kumwimikisha amavuta bishatse kuvuga ngo Imana ifata umwuka wayo igatuma n'umuntu kugirira nabi nta neza afite muri we Imana ikoresheje za mbaraga zayo wa mwuka wayo w'ubugwaneza ikawushyira muri uwo muntu ubona rero ko umwuka w'ukunda Abisiraheli akumva kunza Abisiraheli bizanabaho muzabona abantu bakunda Abisiraheli amazi mu mitima ikakaye aharura inzira mu kidaturwa ahabura abayobe inama zazimira zigaruza ubugwaneza njya nibuka rimwe intumwa za Yesu zabwiye Yesu ngo ajye gukiza umwana w'umutware w'isinagogi barangije baravuga ngo niba twubakiye urusengero kandi akunda ubwoko bwacu ngo niba twubakiye urusengero kandi akunda ubwoko bwacu mwibuke namwe kugira ngo umuyobozi w'isinagogi arangiza akunda abayuda anabubakira urusengero Imana yashyize rero umwuka muri uwo mwami w'ukunda Abisiraheli abafasha gutaha ngo basubire iwabo ndetse banubaka inzu y'Imana i Yerusalemu usoma muri Ezira cyaho cya mbere ugeze kuri 11 na Yesaya 4:4 ariko uzahasanga uburyo ki wa mwuka w'Imana utumi Imana ifata abantu batari beza bakagirira abantu b'Imana neza birumvikana rero ko nta mwuka wera ibyaremwe byose ntibyabaho kandi n'imibanire y'abantu n'abandi yaba mu biku rwose umva afite umusaraba kugire rero dukeneye umwuka wera umwuka wera ntabwo akorana n'abarokore gusa Imana iwukoresha no kubatazi Imana mwibuke yuko yivuze ngo nakwimikishije amavuta ni ukuvuga ko aya mavuta ni umwuka yivuze ngo nakoresheje niho gushaka kuvuga ngo nakoresheje umwuka wanjye kugira ngo nk'umutima ukunda Abisiraheli nibyo bishatse kuvuga naguteye mu mutima utuma ukunda Abisiraheli nubwo umunyamahanga utigeze kumenya ariko umugaragu wanjye yakubona atoranyije nawe mbisemo kuzamugira neza kuko uri ku ngoma z'abaperesi ariko ni wowe ufite urufunguzo rwa politike na ekonomi ndashaka ko abantu bacura bagataha Imana ikoresha umwuka wayo mu gukemura ibibazo mu kubanisha abantu n'abandi niyo mpamvu twemerera umwuka w'Imana kuye kwakirwa mu isi imitima ikamwemerera mwe uko indogobe y'abaramu iyo ndogobe nayo yagiyeho umwuka w'Imana Imana iha amaso indogobe irareba ibona umumarayika indogobe yareretswe ibona marayika iyi Imana ikora ibyo bintu rero igaho umwuka indogobe zikabona abamarayika iyo niyo Mana ni nawo umwuka turi kuvuga umwuka utuma ubona ibitari kubona bitagira umwuka wera ni ukuvuga ko iyo nta mwuka wera dufite hari ibintu duhomba ariko umwuka wera hari tubona ibyo tutari kubona ibyo tutawugira munyemerere umwuka w'Imana tumuha agaciro tumwemerere mu cyo umwuka w'Imana twasanze ari guhumeka kw'Imana ari ubugingo bw'Imana ni ukuvuga ko Imana ishaka kugira ikikemura cyangwa ishaka kumenya Imana uko imera n'amarangamutima yayo uko Imana itekereza n'uko Imana imera ubirebera mu bikorwa by'umwuka niyo mpamvu nkwinyiga ngo wemere umwuka w'Imana ize mu bugingo bwawe Imana iguhe umugisha ukomeze kwifuza Pentekote nziza Yesu abarushe n'abaremye.